Ibihe byiza kuri wowe ukurikiye Ukwezi TV uri mu bice bitandukanye by'u Rwanda cyangwa se n'abadukurikira bari hirya no hino ku isi mu bihugu bitandukanye ku migabane itandukanye iri mu mpande z'isi zitandukanye. Uyu munsi ngiye kubagezaho ikiganiro gishingiye ku bitekerezo ndetse n'ubushakashatsi. Ni igitekerezo kijyanye n'inkingi ikomeye cyane igendanye n'ibyemezo byafashwe n'inama y'abaminisitiri mu mpera z'umwaka ushize bijyanye n'amasaha y'akazi ku bakozi ba leta, aho kuri ubu ngubu guhera mu ntangiriro z'umwaka turimo 2023 amasaha y'akazi ku bakozi ba leta ari saa tatu za mu gitondo. Ni ku bakozi ba leta ariko burya no ku bakozi bikorera naho bihita bigira influence cyangwa se bifite uburyo bituma naho hari ibihinduka, cyane ko iyo umukozi ajya kurekara akenshi ashingira ku bakora akazi nk'ake, wenda n'abakora muri leta ariko bakakora muri prive, ari ugasanga n'ubundi bigomba kugendana, cyane cyane nko mu burezi ntabwo amashuri ya niyo cyaba ari ikigo cyigenga ariko kigomba kugendera kuri minisiteri y'uburezi. Ni ukuvuga rero ngo byanze bikunze nubwo byari ibijyanye n'abakozi ba leta, ariko n'abakozi b'ibigo byikorera ahenshi n'ubundi bigomba kuzubahiriza ayo masaha saa tatu za mu gitondo. Impamvu yatanzwe irumvikana no kugira ngo abantu bite ku muryango babone umwanya wo kwita ku bana. Niyo mpamvu n'amashuri azajya atangira saa mbiri n'igice za mu gitondo aho kuba saa moya cyangwa se saa mbiri bitewe n'ibigo uko mbere byari byifashe. Umuntu rero akibaza ngo ese ibintu ingaruka zabyo ni ibihe, ese ni ibintu byatekerejwe neza harebwa n'ingaruka bizagira, ese kubishyira mu bikorwa byo birasaba iki? Ndavuga ku rwego rw'ubuyobozi kuko inzego z'ubuyobozi bukuru zabiteguye zishobora kugena uburyo bishyirwa mu bikorwa, ariko nanone twebwe Abanyarwanda, twebwe abakozi mu ngeri zitandukanye tuzabyitwaramo gute, tuzabishyiramo imbaraga gute? Aha dushaka ko tuza kureba kuri domaine zitandukanye, ku mpande zitandukanye, tukareba ese ibintu mu mibereho, mu muco bizahindura iki ku Banyarwanda? Ese nta kundi kuntu byari kunozwa, nta kuntu byanozwa kurutaho. Mu Itegeko Nshinga rya Repubulika y'u Rwanda handitsemo yuko buri munyarwanda afite uburenganzira bwo gutanga igitekerezo igihe cyose nta we gihutaza cyangwa se kitabangamira ituze rya rubanda. Niyo mpamvu nanjye umunsi ngiye kubagezaho igitekerezo cyanjye kuri iyi ngingo. Hari bimwe ntemera, cyane cyane ku cyatumye ibi bishyirwaho, niba koko kizakemuka. Ese koko ababyeyi batitaga ku miryango igisubizo cyo kubitaho ni iki ngiki? Turaza kugenda tubibona mu ngeri zitandukanye. Reka ntangire mvuga ko mu muco w'Abanyarwanda burya hirya no hino ku isi muzasanga, cyane cyane ku mugabane wa Afurika, Abanyarwanda bazwiho umuco wo gukora no gukora cyane, gukora cyane, gukora amasaha menshi kandi gukora ntawe byinshi. Umukuru w'igihugu nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame yigeze kuvuga ngo gukora biravuna ariko inzara n'ubukene biryana kurutaho. Buriya umuntu wakoze yarangije akazi ke agasoje amaze kubona umusaruro, niba ari umuntu ukora ku munsi amaze gutahana amafaranga y'umunsi, niba ari umuntu ukora ku kwezi umushahara w'ukwezi kukaza avuga ngo narakoze, imvune zose yagize zihita zisibangana. Ni nk'igise ku mubyeyi burya ngo bwa bubabare bwose yumva iyo abonye umwana, akabona umwana ubwiza afite, akishimira umusaruro w'imvune yagize, burya ngo ububabare bw'igise buhita bugabanuka. Niko rero bigenda no ku mafaranga no ku musaruro w'ibyo dukora. Iyo ubonye umusaruro w'ibyo wakoze ukaza ushimishije, imvune wagize zose zihita zirangira. Nicyo bita recuperation cyangwa se kongera kwisana. Iyo ukoze ukagira imvune, ukagira ibyo utakaza, ukagira imbaraga umubiri utakaza, ari ukaza kubona uburyo bwo kubona amafunguro, kubona uburyo bwo kuruhuka, nyuma umubiri urongera ugasubirana imbaraga kandi ukamera neza kuruta n'uko wari umeze mbere. Rero nari mvuze ku muco w'Abanyarwanda, hari abantu mujya mwumva bajya gukorera amafaranga mu bihugu byo muri Afurika y'Amajyepfo nka za Zambia, za Mozambique. Biriya bihugu ntuzagira ngo hari ikindi kintu Abanyarwanda bajyana iki gishoro. Abanyarwanda bajyana amafaranga make, bakoresha iturufu imwe yonyine, kuba ari aba hard workers n'abantu bakora cyane. Ni ibihugu bimenyereye yuko hari abaturage bakora noneho muri mu kiruhuko cya saa sita akarya, yamara kurya akaryama akaruhuka, ahaza kubyukira agasubira mu kazi ka nyuma y'ikiruhuko.
umunyarwanda rero akagenda niba agiye gucuruza ugacuruza wagera saa sita ugakomeza ugacuruza niba ari ibyurya bakabikuzanira mu iduka ryawe hanyuma uwo mwegeranye wenda wo muri Zambia cyangwa Mozambique muri biriya bihugu nyine we akajya kuruhuka saa sita agafata ifunguro rya saa sita akagenda akaryama akaryama isaha imwe cyangwa ebyiri ni ukuvuga ko wa muntu uri gucuruza abakiriya bose bazaza basanga undi yafunze bagure wa munyarwanda nicyo kintu burya mwumva abanyarwanda benshi bajya gushakisha muri biriya bihugu gukora cyane gukora amasaha menshi gushyiramo imbaraga mu kazi biri mu bintu ubundi biranga abanyarwanda hirya no hino ku isi ibi bintu rero ngenda narabirebye ndebera no ku bindi bihugu byagiye bitera imbere ndavuga ngo ese kwita ku muryango birasaba yuko dutangira akazi saa tatu ese kwita ku muryango ubundi bikorwa mu gitondo ntibyabana nimugoroba ese ahubwo ikibazo dufite mu rwanda mu bijyanye n'akazi mu bijyanye n'imibereho mu bijyanye no kwita ku miryango ni ibihe bishingiye ku zihe ngingo reka mbahe zimwe muri zo uko nyabitekereza mu bibazo mu rwanda dufite tugomba no gushakira umuti n'inzego z'ubuyobozi zigomba gushakira umuti harimo ikibazo cy'ubushomeri ngewe ndaza kubaha igitekerezo cy'uko byagombaga gukorwa bigakemura ibibazo byinshi cyarimo mu rwanda dufite ikibazo cy'ubushomeri ubushomeri iyo tubuvuze barakubwira ngo kwihangira imirimo ku rubyiruko yego ndabyemera kwihangira imirimo igishoro ni ibitekerezo ariko si ibitekerezo bitagira n'amafaranga na makeya bakatubwira BDF nayo hari uburyo ugeramo hari aho uba ugeze hari urwego uriho kugira ngo ibyo bigo by'imari cyangwa se na BDF babashe gutera inkunga mu by'ukuri ikibazo cy'ubushomeri si cyo kibazo cya mbere dufite mu bijyanye mbese minisiteri y'abakozi ba leta n'umurimo ikwiye kubitekereza ku kibazo cy'ubushomeri imbere y'ibindi ese ibintu byafashweho umwanzuro bijyakemura ikibazo cy'ubushomeri igisubizo ni oya ikindi kibazo dufite cya kabiri ako kazi wakajyaho saa moya wakajyaho saa mbiri wakajyaho saa tatu dufite ikibazo cya transport yo mu rwanda kandi ntabwo ari uko dufite imodoka nkeya oya nabwo ndaza kubasobanurira dufite ikibazo cy'imiterere y'akazi iteye nabi nabyo ndaza kubasobanurira mugenza kuba ndi kubasobanurira igitekerezo cyanjye ikindi kibazo cya gatatu dufite ni ku musaruro ibyo bibiri mvuze bituma tutabona umusaruro ufatika kuko n'ubushomeri buriya iyo buhari mu gihugu ari buri ku rwego ruhanitse hari ukuntu na private sector nubwo twibwira ngo guhanga imirimo iyo abantu bafite imirimo babasha kubona imirimo bakorera abandi ari benshi ni nabwo private sector nayo izamuka kubera ko rega burya umuntu wikorera ubasha kwikorera n'ufite n'aho yakoze n'ufite n'icyo aheraho n'uvuga ngo nakoze abandi maze kugira experience reka zirangiye kuba nikorera umuntu uyu munsi arikorera kubera ko yabanje gukorera abandi akabasha kubona igishoro cy'amafaranga akagira experience akavuga ngo reka ajye gukorera abandi rero ibi bintu icyagombaga gukorwa kiza gukemura ibi bibazo byose ni ikintu bita gukora amashift gukora mu byiciro ibi bintu nibyo gukora mu bihugu byateye imbere byinshi usanga ikintu gikorwa kandi kigatanga umusaruro ibi bintu uburyo bikorwamo bitanga umusaruro haba mu gukemura ikibazo cy'ubushomeri mu gukemura ikibazo cy'umusaruro ku kazi kubera ko umuntu wakoze shift n'uwakoze umunsi wose amasaha menshi baratandukanye mu gutanga umusaruro ariko kandi bigakemura n'ikibazo cya transport mu rwanda ukuntu ntange nk'urugero mu mujyi wa kigali ukuntu bimeze iyo ugiye mu gitondo abantu bagiye ku kazi na mbere yaho abantu batangira akazi saa moya cyangwa saa mbiri bitewe n'ikigo wasanga imodoka mu gitondo ziba nkeya zikaba nkeya abantu bakajya ku mirongo ku buryo umuntu akererwa kandi yazindutse saa kumi n'imwe agomba kugera ku kazi saa moya n'ubu niba byahindutse bikaba gutanga kugera ku kazi saa tatu abantu bizajya basaba yuko bazinduka saa moya bakaba bageze kuri bisi bagatega akamenya ko ari bumara isaha imwe cyangwa isaha n'igice ategereje bisi yayibona kubera wa muvundo yamuteyaje akamara indi saha mu nzira nabwo akagera ku kazi yakererewe ni ukuvuga ngo wa mwanya wo kwita kuri wa muryango uri hehe se ko yawumaze muri bisi icyo kibazo nicyo cyongera kuza kuvuga nimugoroba y'abantu batashye abantu barataha nimugoroba imodoka zikaba abantu nkeya ariko mu by'ukuri ntabwo imodoka ari uko ari nkeya ahubwo imodoka zikenerwa rimwe kuko n'ujya kureba imodoka nyuma abantu bageze ku kazi saa yine saa tanu saa sita kuza kugera mu masaha kumi saa kumi n'imwe zirirwa ziparitse zabuze abagenzi zikagera zishoye zabuze abagenzi bivuga ngo ntabwo ushobora gukemura ikibazo cya taransiporo ya rusange mu rwanda ngo ikemuze kongera imodoka oya niyo wongera imodoka abashoramari arimo mvuze ko mu minsi ishize bari baraparitse imodoka zabo bamwe kubera ko mu by'ukuri imodoka ibona abagenzi mu gitondo abantu bagiye ku kazi ikaza kubona akazi nimugoroba batashye baragenda ku kazi mu muvundo bagataha bavuye ku kazi mu muvundo
nubundi kakazi bakagakererwa wa muryango wifuzaga yuko icyemezo cya data cyashaka ko bitaho mu gitondo nubundi bizashoboka kuri abayobozi bafite imodoka zabo ariko ku muntu cyangwa gutega bisi ku muntu utifite utabasha kubona imodoka ye ku muntu utabasha gutega moto wa muntu utega bisi kandi ngira ngo nibo bantu benshi ngira ngo ho mu mujyi wa Kigali bashobora kuba barengana 95% abo bantu nta kintu biriya bintu bizigera bibamarira kuko nubundi bizamusaba kuzinduka kugira ngo akererwe akazi kugira ngo agere mu kazi saa tatu bizamusaba kubyibuza bageze kuri bisi saa moya wenda icyo bizongeraho nuko wenda igihe cyo kuryama niba yazindukaga saa kumi n'imwe wenda ashobora kuzabyuka saa kumi n'ebyiri n'igice saa moya gutyo akitegura vuba akajya kuri bisi n'ubundi akamara aya amasaha kuri bisi ku murongo no kuza kugera mu rugo na nimugoroba mwibuke ko uko utinda kuri bisi utaha niko bikugabanyiriza imbaraga zo kuzakora umurimo wawe ejo ngo utange umusaruro kuko bisi guhagarara biravuna erega n'ikibazo hari tunagira n'abaminisitiri cyangwa se abagize guverinoma badufata ibyo byemezo bamwe hari nabwo banazi uwo murongo ukuntu bimera uburyo bivuna ngo bumve ngo ese abantu ko aribo benshi batega bisi iyo agiye kuri bisi akamara amasaha abiri mu gitondo na nimugoroba akamara amasaha abiri duhombye kabiri duhombye imbaraga yatakaje kuko umurongo uravuna urananiza tukanahomba uwo mwanya umusaruro yagatanzemo akawumara nyine aho ngaho no kujya kwita kuri ya muryango nabyo biragoye kuko atinda ku murongo wa bisi akaza gusanga rimwe na rimwe bamwe bagera mu rugo abana baryamye yavuye saa kumi n'imwe akagera mu rugo saa mbiri saa tatu kubera umurongo wa bisi ndetse n'aho igendeye kubera muteyaje ibintu rero ngewe hari igitekerezo nabibonyemo cyakemura ibi bintu byose ngira ngo abantu mu nzego zitandukanye yaba minisiteri ifite umurimo mu nshingano ariko n'abagize guverinoma kubera ko akenshi icyemezo nk'iki bisaba ko kiganirwaho n'inzego zitandukanye kuko hari minisiteri ifite umurimo mu nshingano hari ubwo nyine minisiteri y'abakozi ba leta n'umurimo hakaba minisiteri ifite gutwara abantu mu nshingano n'izindi nzego zitandukanye bakareba na minecofin kubera ko mu bintu bya mbere abanyarwanda bakeneye kugira ngo dukomeze gutera imbere harimo umusaruro w'igihugu ese abanyarwanda uko bakora nk'uko umukuru w'igihugu yabivuze ko rwose gukora biravuna nta muntu utavunwa no gukora akazi ke kose karavuna ariko ubukene n'inzara bivuna kurutaho niyo mpamvu umuntu yakemera akavunwa n'akazi aho kugira ngo azabonwe no kubaho mu bukene n'inzara y'igihe kirekire murabizi muri ibi bihe abanyarwanda kimwe n'abandi bantu hirya no hino ku isi hari inzara hari ubukene hari ibura ry'ibiribwa hari krize ekonomike cyangwa se izahara ry'ubukungu ese ibintu uyu muvuduko w'imikorere niwo wabikemura rero ikintu navugaga cyo gukora amashifti cyakemura ibibazo byinshi bitandukanye nibyo ngiye gusobanura ese ibintu byakemura ikibazo cya transport gute byayikemura cyane za modoka nyinshi ariko zikenererwa rimwe mu yandi masaha yo gatizi kaza kubura ikintu zimara zikirirwa ziparitse ziramutse zijyana abantu ku kazi mu byiciro mu gitondo zajyana abantu bakeya kubera ko bose ntibagiye gukorera rimwe zikabajyana ku kazi bivuga ko no kuza gutaha kwabo ziraza kongera zibona akazi iyo private sector ariyo transport nayo izatera imbere hanyuma abakozi nabo kwa kwita ku muryango bigiye gukemuka icyo cyo rwose ku muntu wakoze shift birakemuka ikindi kintu cya gatatu kinakomeye cyane biragabanya shomaje niba umuntu akora ahantu ho mu 180 agakora shift ahubwo nyine akora umunsi wose bakamuhemba 400 ndetse ahubwo ngiye mura shift ndi no kubara ntidukwiye kubara shift zo kuva mu gitondo kugira nimugoroba kuki tutabara nk'ibindi bihugu byateye imbere byinshi bikora amasaha 24 umuntu akagenda akajya gukora reka kuruhuka ntagaruka nijoro umuntu ushobora kuryama ku manywa nk'uko ibihugu byinshi byateye imbere bibikora ukaryama ku manywa ugakora nijoro icyangombwa ni ukuvuga ngo ese umuntu yaruhutse ntabwo kuruhuka kuba bwije aribyo bituma uruhuka neza oya ushobora kuruhuka ku manywa rwose ukaryama ukaruhuka neza ukaza gukora nijoro ufite amafu kandi ugakora ugatanga umusaruro ndetse ushobora gusanga akazi kamwe gashobora gukorwa n'abantu bane amashifti ane cyangwa tubara amashifti atatu shifti ya mbere igakora igasoza akazi wa wundi agasimburwa n'undi nawe akaza gusimburwa n'undi kuri shifti ya nijoro aho abakozi batatu ku mwanya umwe shomaje izagabanuka ushobora kumbwira uti igitekerezo uzanye kije kwambura abantu umugati kubera ko wahembwaga 2500 arahembwa 200 yego nibyo ariko nahembwa 200 mwibuke ko kugira ngo igihugu gitere imbere hagomba gutera imbere ikintu bita private sector abikorera kubera ko abikorera nibo batanga imisoro nibo byanze bikunze urwego rw'abikorera
niyo fondasiyo ya mbere yo gutera imbere kw'igihugu. Iyo ruteye imbere igihugu kiba cyateye imbere. Aba abikorera rero twumve ko mu bikorera hagomba kubonekamo n'abakozi ba leta. Ese kuki umuntu atajya gukora ngave ku kazi ke akoramo mu biro ageze saa sita hanyuma saa sita burya mu gifaransa niho bavuga ngo guhindura nicyo ni changement d'activité no guhindura ibyo wakoraga niba wirirwa wicaye kuri computer uri gukora akazi kawe kajyanye n'ibindi n'ikorana buhanga simbiza ariko ugakoresha computer iyo uruhutse ukajya gukora kandi kazi ukoresha amaboko uburi kuruhuka ntabwo uri kurangiza ubwonko ahubwo uri gufasha umubiri kuruhuka neza rero ndagira ngo babwire ko uramutse nk'abantu baho muri Amerika barabyumva cyane n'ibindi bihugu byinshi nagezemo uyu muco uteza imbere igihugu mu buryo bugaragara nukuvuga ngo niba umuntu avuye ku kazi akoramo mu biro akavamo akagera mu rugo saa sita agafata ifunguro akaruhuka kuki mfite permis yanjye kategori A ntafata moto ngo njye kumutara guhera saa cyenda kuza kugeza saa kumi n'ebyiri nkataha nkaruhuka nkitegura akazi k'ejo kanjye mu gitondo ntabwo nzatanga umusaruro se mbese ni motara nimugo nkakorera ibihumbi icumi byongera ku mushahara wawe ndibihumbi magana abiri sibwo nzaba nkoreye amafaranga menshi hanyuma se ba bantu tuvuga ngo b'abashomeri nitubaha akazi muri shift ya rimwe zikaba shift eshatu akakorwa n'umuntu umwe kagakorwa n'abantu batatu bariya bantu bose nawe azajya akora umushahara w'utamuhagije hanyuma ashake n'ibindi akora ikibazo rero gihari mu Rwanda dushaka yuko abantu bihangira imirimo ari abadafite aho bahera umuntu ufite ibihumbi magana abiri by'umushahara bya buri kwezi yashinga kantine akabasha kubona igishoro cyishinga akabasha no kubona umwanya uyikoramo kubera ko akora shift akajya n'umwanya aruhuka umuntu ufite umushahara w'ibihumbi magana atatu aho kugira ngo ako kazi akora kagakorwa n'umuntu uhabwa miliyoni uwo mwanya ugiyemo abantu batatu bahabwa ibihumbi magana atatu na mirongo itanu buri umwe yababona uwo mushahara ukamubera base yo kugira ngo abashe kubonamo byibuze n'inguzanyo agure moto ashake perimi ya moto nava mu kazi ke gasanzwe ko mu biro agenda atware moto ibintu byo kumva ko gusirimuka ari ukuvuga ngo ngewe ndi umuntu wo koza akarenge akazi umumotari ubona atari umuntu wiyubashye uramutse ukoze akazi kawe nimugoroba ukaza guhindura akitivite ugatwara moto watanga umusaruro wateza imbere umuryango wawe hari ikintu ntemeye ngewe cyo kuvuga ngo kwita ku muryango kwa mbere nge nemera ni ukubasha kubonera umuryango wawe ibyo ukeneye ntabwo ushaka kumbwira ngo ndi kumwe n'umwana wanjye ndi kumuganiriza ariko nta mata yo kumuha nabonye aya ibyo biza nyuma ngomba kumuganiriza nyuma y'uko yabonye ya mata yabonye ibimutunga bifite intungamubiri kuko mu Rwanda niyo tugifite ikibazo cy'igwingira ry'abana yego hari naho biterwa n'uko hari abatabitaho kubera ko batabonera umwanya akabura ifunguro ryuzuye kandi wenda atabuze ubushobozi ari uwo mwanya ariko iyo kesi ntekereza ko izo kesi ziri hakeya cyane ikibazo cya mbere gikomeye ni ubushobozi mu buryo bw'amikoro mu buryo bw'amafaranga mu buryo bw'imitungo niba abantu badabasha kubona nk'uribaza umuntu uhembwa ibihumbi magana atatu ariwo mushahara ahabwa uzi ko uriya muntu no gufunguka k'ubwonko bwe gufunguka kw'ibitekerezo kugira ikintu twita mu cyongereza critical thinking kubasha kwicarenje ukavuga ngo ibi n'ibi na umuntu uhabwa umushahara akora akazi kuva mu gitondo kugera nimugoroba nta bitekerezo yiyungura nta bundi bumenyi n'ubwenge yiyungura bwo hanze mu buzima busanzwe bwatuma atera imbere ariko uriya muntu umuhaye umwanya wo kwita umuntu usetse n'abahaye urugero niba umuntu avuye mu rugo akagenda akabonana n'abana akamenya ko bariye akamenya imyitwarire bafite akamenya ko bakoze devuwari nimugoroba akajya kuba umumotari ni urugero natanze ariko hari imirimo myinshi ashobora gucuruza ushobora kuba umumotari ushobora gukora imirimo myinshi ushobora guhinga imwe mu mirimo ifite akamaro cyane mu gihugu ariko abantu basuzugura aho ntabwo bazi ko dutunzwe n'ubuhinzi dutunzwe n'ubworozi umuntu akavuga ngo ngewe mfite ubworozi bwanjye bw'inka bw'ihene bw'inkoko ariko iyo mu gitondo mvuye mu rugo ndagenda ntuje nkajya mu kazi kanjye hanyuma najya mu kazi nkagakora nkageza saa sita nava mu kazi saa sita ubwo shifuti yanjye nkaba ndayisoje nkataha nkajya mu nka zanjye inka zanjye nkazishakira ubwatsi nkazishakira ibizitunga zizirirwa zirya ejo mu gihe nagiye mu kandi kazi zikongera nkajya gushaka ibindi mvuyeyo uzaba uri gukora ubworozi cyangwa se uri gukora ubuhinzi cyangwa se uri gukora ibindi bintu mu mwanya umwe mu gihe undi ukoramo ka kazi ka leta cyangwa se akandi kazi ko mu biro cyangwa se mu kindi kigo runaka mu bikorera cyangwa se ka kazi gasaba ko wicara hamwe icyo gihe nukora shifuti uzatera imbere kurenza uko wagumaho ngo bakaguha umushahara n'abantu barekana ko imishahara idahagije
ugiye kureba abantu benshi bikora bahabwa amafaranga menshi. Hari abantu umuntu yikoreye wabashije kwikorera akabona amafaranga, akubwira uti umushahara w'ibihumbi 500 njye ntabwo nawukorera, ni make cyane. Ati kuko njyewe ndikorera nkikontorora nkakorera wenda miliyoni cyangwa se miliyoni n'igice. Ese kukubwira ko wakorera ibihumbi 600, 700, 800 miliyoni, uwakugabanyirizamo gatatu cyangwa kabiri ugakora shift, ukabona umwanya wo gutekereza no kubona ubundi bumenyi, ukabona umwanya wo gushakira n'ahandi, sibwo wakiteza imbere ugateza imbere igihugu? Sibwo se wabona undi mwanya uha wa muntu wundi w'umushomeri nawe agakora? Hari igihe ndeba imirimo ihari mu Rwanda ukuntu ingana, mperuka ejo bundi barakoze ibarura, ntabwo baraduyibarura ibyarivuyemo ngo turebe tubisesengure, ariko ibibazo by'ubushomeri byanze bikunze ntabwo bishobora gukemuka mu gihe cyose yadafashwe ingamba zo kuvuga ngo ese abo tubwira ngo bihangire imirimo barahera kuki. Mureka tujye tureka kubeshyana, BDF ifasha abantu kwihangira imirimo, gushaka inguzanyo mu bigo by'imari bifasha abantu, ariko bigira ahantu bihera. Mbwira ukuntu umuntu none udafite ibihumbi 50 mu mufuka utabasha kubona amafaranga ya airtime yo guhamagara ngo abaze no kwaplayinga kugira ngo atege bisi ajya ahantu baplayingira kubona tike bimugoye, uwo muntu azahera kujya. Ariko uwo muntu ugasanga ni umuhanga, uwo muntu uramutse umuhaye umwanya w'akazi w'amafaranga makeya agabana n'abari mu kazi, shomaje nziko mu Rwanda icyo kintu gikurikijwe byibuze yagabanukamo kabiri ihari, kandi kugabanukamo kabiri byateza imbere abagiye mu kazi bashyashya ariko n'abagasanzwemo. Abantu bagashishikarizwa kwikorera nubwo bakorera leta, kwikorera nubwo bakorera abandi. Ushobora kubukorera undi muntu wikorera, ukora mu kigo runaka muri kampani runaka y'umuntu wigenga, ariko nawe ugira umwanya wo gukora ibintu byawe. Ese ibyo bintu bya shift bikozwe bigakorwa mu bigo bya leta n'ibigo byigenga bikaboneraho, mubona bitatanga umusaruro ufatika? Ejo bundi mperutse kuganira n'umuntu umwe hari mu masaha ya ninjoro, ambwira ati ubu ngubu twajyaga tugira impungenge z'uko umuntu atisomera agacupa nimugoroba kubera ko abari buzinduka ajya mu kazi. Ushobora kugira ngo akemure ikibazo cy'abantu kugira ngo bite ku miryango, aho ugasanga wongereye ikibazo cy'uko abantu bazatinda mu kabari kubera akazi kaje, akazi ni saa tatu, niyo nataha saa cyenda z'ijoro naryama nkaza kubyuka saa mbiri, naba naruhutse nkakaraba nkajya mu kazi vuba nkagenda nta kibazo, saa tatu ni kera. Undi muntu umwe akorera mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Musanze, hanyuma akaba atuye mu mujyi wa Kigali, yambwiye ati ubu ngubu rero ntabwo nzongera kuvuga ngo gukorera kure bizajya bisaba yuko ngenda nkajya kubayo. Watuye i Kigali yagendaga agakodeshayo n'umuryango akawusiga i Kigali akajya gukorera mu karere ka Musanze. Yambwiye ati ngenza nyabyuka mu gitondo aho kugira ngo njye kuba iriya ayo mafaranga yakodesha inzu yatega bisi nkanasagura, ndakomeza mbi wanjye mu rugo, nzajya mbyuka mu gitondo mfate bisi ijya i Musanze ntashye. Uwo muntu mu by'ukuri wa musaruro kwita ku muryango bishobora kuba bitazaniyongera, ahubwo imvune umuntu azagira kubera ko ari gusevinga, kubera ko abantu bafite ibibazo by'ubukungu aravuga ati ibyo ni byo bizanyorohereza ubwo akazi ari saa tatu ndahembyuka mu gitondo njye ku kazi Musanze, mve mu kazi Musanze nimugoroba ntashye. Umunaniro wo kugenda mu gitondo Kigali Musanze buri munsi umusaruro azatanga ni uwuhe? Ese ntimujya mwibaza impamvu hari igihe tureba abakozi ukabona nk'ikigo cya leta ndetse cy'imigabane kirahomba, leta yiprivatiza kikunguka, hari igihe wibaza ngo bariya abantu leta itekereza ku musaruro batanga cyangwa itekereza ku masaha bakora, kubera ko akazi sinemeranyije yuko gakorwa neza bitewe n'akazi umuntu yagakoze, biterwa n'imbaraga gakoranye n'umuhati yagashyizemo. Umuntu ashobora gukora isaha imwe agatanga umusaruro. Hari agatekerezo kamwe njya nkunda cyane kajya kamfasha mu buzima busanzwe, ni abantu babonye ikiraka cyo gutema ibiti mu ishyamba, noneho umuntu umwe akaryama akaruhuka akaza kujya gutema ibiti hakeye, ariko agatema ibiti byinshi cyane, bagenzi be bakazinduka mu gitondo bagatema ariko kugira ngo bazateme ibiti bitanu bikagorana, baza kumubaza atari ko gukoresha irihe banga. Arababwira ati banga nkoresha njyewe mu gihe muzinduka mujya mu kazi njye ndazinduka ngatyaza ishoka, ishoka yanjye nagera mu ishyamba ngatema ityaye bikanyorohera. Hari igihe rero natwe twibwira ko umusaruro w'akazi ari igihe twamaze tugakora, kandi ahubwo strategy umuhate kukwitaho gutekereza uburyo bwiza bwo kugakora ari byo byatanga umusaruro.
ushaka kumara nyine umwanya uri gutema ibiti ukaba ikimwe kikakunanira mu gihe cy'umunsi wose kuko ishoka yawe idatyaye iyo ishoka twegeranye n'ubumenyi tukageranya n'ubwonko bw'umuntu kwa kuruhuka ntabwo umwanya abantu bamara ku kazi ari wo bavuga ngo utanga umusaruro ahubwo bahakora iki bafite izihe mbaraga ese byibuze uriya muntu yase mu rugo abashije gusiga icyo kurya hari umuntu umwe ushite yanjye ukora muri banki murabona abantu bakora baba kashia hari ukuntu bagira dressing code uburyo bw'imyambarire akambara neza agashati na karavati ni inshuti yanjye yigeze kunganyira arambwira ati ubungubu nigeze guhomba kandi n'ubusanzwe amafaranga muhembwa ari makeya arambwira ati ubungubu muri iyi minsi ndanahomba cyane kandi ikituma mbomba n'imibereho mfite narahombye banki irimo irankata akambwira ati umuvandimwe wangurije tike uzi kujya ku kazi ujya nambaye costume udafite tike udafite amafaranga ya moto akujyana ku kazi cyangwa aza kukura ku kazi saa sita ari burye ukajya mu kazi umuntu akabona uri smart umusaruro uzatanga kugira ngo ni uwuhe rero ni ugutekereza ngo ese abantu babayeho gute bafite uburyo mu bukungu byifashe gute nibyo bintu byafasha abantu gutanga umusaruro nibyo bintu byatuma abantu babasha gutanga umusaruro mu kazi ariko n'imiryango yabo bakayitaho akita ku muryango kuko ufitiye umwanya ariko akita ku muryango kubera ko afite n'ikintu akoresha witaho ngewe nkanjye ibi bintu biba hambaye urugero ni hehe ngewe ndabona ibintu by'amashifuti bizatuma ntita ku muryango wanjye uko bikwiriye uzi impamvu ahantu abana banjye biga bazindukaga mu gitondo bakaza gutaha saa munani ni ukuvuga ngo batahaga bagafata ifunguro ku ishuri ubwo navuga ifunguro rigafasha nka saa yine akaza gutaha avuye ku ishuri saa saba akagera mu rugo saa munani n'igice gutyo agafata ifunguro mu rugo ubungubu minerivare yiyongereye bongeyeho amafaranga y'uko umwana azajya yiga ku ishuri ubwo se wagira ngo nzamwitaho neza gute ko ubushobozi nakoreshaga minerivare y'umwana yiyongereyeho kimwe cya gatatu cy'amafaranga ya minerivare ubwo se nzita ku muryango neza kandi ubushobozi nakoreshaga mbere bwiyongereye kandi aho nakuraga kugira ngo ubushobozi bwanjye bwiyongere aho nakuragaho hatiyongereye kwita ku muryango kwa mbere ni ukubona ibiwutunga ni ukubona ubushobozi ni ukubona amikoro atuma wita ku muryango nicyo kintu cya mbere ibindi ni commitment buri mubyeyi gushakira umwana we umwanya gushakira umwana uburyo bwo kumwitaho bwo kuganira nabwo kumukurikirana byo bishobora guterwa n'imyitwarire n'imyumvire ya buri mubyeyi ariko ikintu cya mbere cy'ibanze mu kwita ku muryango ni ukuba ufite icyo uha umuryango mu kuwutunga mu kuwambika mu kuwushakira aho uba mu kuwugenera ibyo ukeneye byose mu buzima bwa buri munsi ntabwo uzambwira ngo umwana wanjye ndamuganiriza ngo mubonere umwanya mubwira mutoza uburere ariko minerivare ntabwo mbasha kuyibona ubwo nawe mwitaho se mbasha kuganira nawe nkamenya ibibazo afite ariko simbikemura kuko menya ko ashonje ariko simbikemura menya ko akeneye imbuto ariko sinzigura menya ko akeneye kurya ifunguro iri n'iri kunywa ibinyobwa ibi n'ibi bimwongerera intungamubiri ariko simbasha kubibona kumwitaho ntabwo ari ukuba kumwe nawe kumwitaho ni ukubasha kumenyera ibyo akeneye ariko nkabasha no kubibona rero nagira ngo ibintu bizasuzumwe neza niba mu by'ukuri bizatanga umusaruro ese saa tatu z'ubundi izo abakozi ba leta bazazubahiriza bose icyo kibazo nababwiye imbogamizi ihari transport ihari n'ubundi najya ku kazi saa moya azagera ku kazi saa yine cyangwa saa yine n'igice kubera ikibazo cya transport ntigishobora gukemuka mu gihe cyose abanyarwanda tugera ku kazi mu masaha amwe tukakagira mu masaha amwe ariko ikintu bita shift ikintu bita gukora mu byiciro gikemura ibibazo byinshi icyarimwe nk'uko nabibarondoreye nawe udukurikiye ushobora kuba hari ahandi hantu wageze ushobora kuba udukurikiye uri mu mahanga ariko uri umunyarwanda uvuga uti nabaye mu rwanda nabonye imikorere yaho nigeze kuhakorera ariko mba muri amerika dukora gutya muri amerika ngenzi nk'umuntu w'inshuti yanjye ufite akazi akora ahantu hane nanamubwiraga ntuzagabanye nawe ni henshi urakabya ujye unaruhuka akambwira ati byo mbona nkwiye kuruhuka ngasigarana byibuze gatatu cyangwa habiri aragenda akore ku isaha akora akazi akora kuri kompiyuta akora amasaha abiri umutwe ushyuhe buriya hari abantu baba batabimenyereye batazi imvune za buri kazi ushobora kubona ni nka gutya kuri kamera ni kuvuga ukavuga uti kwera hari abantu baba baratese kujya imbere ya kamera ukavuga gusa tu ibi bintu bari abantu bakora akazi koroshye
ntukamenye ko kugira ngo mvuge ntekereza cyo ndi buvuge ngategura ngakora ubushakashatsi kugira ngo nze hano mvuge urakora inyota ikakwica umuhugu akumagara byose akazi kose kagira imvune yako ariko akazi ndi gukora uyu munsi ubu ngubu umbwiye uti noneho rero kano kazi niba gasoje jya kuruhuka kuruka ntabwo ari ukuryama ngiye ngafata imodoka nkakora taxi amasaha atatu baza kurya ako kazi wenda niba imodoka atari yanjye nkaverisa umuntu bitanu nanjye nkatwara bitanu narangiza ngahindura hajya nkaba ndi umu DJ nkajya ahantu bikabera nka entertainment nkajya ku DJ amasaha atatu naba nakoreye amafaranga nanaruhutse icyarimwe kandi nagize na experience y'ubuzima nahuye n'abantu batandukanye mu ngeri zitandukanye bituma umuntu agenda narushaho gufunguka mu mutwe ibintu ndi kuvuga abantu baba mu bihugu cyane cyane nko muri Amerika barabyumva abantu baba mu Bushinwa reka mbabwire abantu hari umujyi umwe nagezemo w'inganda mu Bushinwa witwa Changchun mu ntara ya Jilin mu Bushinwa amasaha 28 ikintu cya mbere cyantangaje bagiye gutangira akazi muri uwo mujyi mu nganda nyinshi naciyemo iyo bagiye gutangira akazi baraza bakora imyitozo imeze nka parade ya gisirikare ni nka warm-up baraza bakora ibintu bibashyushya akaza kujya mu ruganda amaraso yashyushye afite ukuntu afite morale hanyuma iyo asoje akazi ibyo biri pati y'akazi bisibyo abasibye akazi biri pati y'akazi iyo babirangije buri wese ari konseye cyangwa se agira inama yo gukora akazi kandi kamurushya cyangwa se kananiza gusa ubwonko katarushyimba umva umuntu ukora mu nganda n'umuntu akora mu ruganda tuvuge rukora imodoka akeneye kuza kugera ahantu akora ahantu akeneye karikire akeneye iki tundi tuntu tuma akoresha ubwonko ibyo bintu bityaza umubiri bigakangura ubwonko bigakangura n'umubiri icyarimwe ku buryo byose bikomeza kuzanya ugasanga n'umuntu agira imyaka 70-80 agikomeye kubera ko umunaniro w'ubwonko ntabwo umuzahaza wonyine nta nubwo umunaniro uri fizika w'umubiri umuzahaza wonyine akoresha ubwonko noneho akaruhura ubwonko akoresha imbaraga gusa umuntu ukora siporo kugira ngo wenda mwumve urugero rw'ibyo ndi kubabwira umuntu ukora mu biro iyo asoje akazi akajya gukora siporo agaterura ibiremereye agakora pompaje binaniza umubiri ntiyumva aruhutse mu bwonko n'ibindi ni uko bigenda na wa muntu wiriwe akora siporo buriya agiye yamara gukora siporo akagenda agakaraba akambara neza akajya ku mashini kuri computer akajya ku browsinga akora ubushakashatsi nawe biruhura wa mubiri fizike umubiri wacu uko ukoze buri gice iyo gikoze cyonyine kiraruha iyo ukoresha ubwonko bwonyine kurenza imbaraga ziri fizike uraruha ariko niyo ukoresha imbaraga ziri fizike zonyine ubwonko utari kubukoresha cyane nabwo umubiri uraruha ugasaza imburagihe ibyo bintu rero binagendanye n'uko ubwo ndi kubivuga kubera ko na ya cabinet meeting ya n'amaminisitiri ihuriramo minisiteri zitandukanye na minisiteri y'ubuzima barabizi RBC barabizi ko mu bibazo dufite by'indwara zitandura zitwugarije harimo iterwa n'uko abantu bahora yicaye ahantu hamwe yicaye mu biro adahindura activite uriya muntu na siporo njye nira siporo yo kwa gatanu ntabwo nyemera cyane ko batanayiko bise mwese mudukurikiye ntabwo mubizi abantu benshi siporo kuwa gatanu arakubwira ngo apu kuwa gatanu saa saba nzaza twinywera agacupa kubera ko kuwa gatanu ntidukora ni siporo ntirayikora ariko burya siporo ya nyayo nibyo nababwiraga siporo ya nyayo ifite umusaruro ufasha buri wese gukora nuko umuntu ava mu kazi kamwe akajya mu kandi urambwira ngo umuhinzi akeneye siporo yo kumara iki umuntu uhingisha isuka ntabwo akeneye kwirinda ajya muri siporo uriya muntu akeneye ikindi kintu cyamuruhura kariya kazi kananiza amaboko yirirwamo ntabwo umuhinzi akeneye kujya guterura ibyuma no kujya gukora mucaka oya yiriwe ananura amaguru n'amaboko akubita isuka uriya muntu iyi akitivite iri fiziki irahagije kuri we niba murasanga abantu b'abahinzi iyo abashije kubona ibimutunga akabaho neza araramba abakomeye abafite fizike iba afite endurance fizike ku buryo abasha gukora ibintu byose igihe kirekire umubiri ugakomera ku buryo uzabona umuntu afite imyaka 60 yarakuze ari umuhinzi ukabona aracyakomeye ku muntu wakuze yicaye mu biro atava ahantu ukabona agize imyaka 40-50 abaye umusaza cyangwa abaye umukecuru
ibintu rero nyine RBC ministere nabo barabizi ko izo ndwara zitandura ayo ma diabete diabete ntabwo iba mu cyaro abantu barwaye diabete bo mu cyaro ni bake cyane izi ndwara zitandura nyinshi zibasira abantu mu migi bakora aka kazi gatuma bahora bicaye ahantu hamwe batagira activite ziri fizike kubera nanjye mu kazi nkora k'itangazamakuru hari igihe numva nkumbuye kujya gutara inkuru mu misozi hahantu ugera ugaparika imodoka ukurira umusozi ahantu ukumva uri mu kazi ni itangazamakuru yego ndi bikenewe gukora script nkenewe gukora nkenewe gushaka story idea nakoresha ubwonko ariko ngiye no kuri tele hahantu ngiye n'umusozi nkumva hari akantu nkoze ka sport izo sport rero navuga ngo umuntu akora ari sport gusa ari gukora ari mu kazi izo sport zitanga umusaruro sport yo kuwa gatanu se bagira ngo ariya mubimbwire mubwire muti twe turabizi iriya sport kuwa gatanu irakorwa ntabwo ikorwa abenshi bayifata nk'aho ari umwanya nyine w'ikiruhuko wo kujya kwigira muri gahunda zabo ni nako babigenza ariko siporo mu by'ukuri ntikorwa umuntu ushaka ko atora umuco wa siporo wimbwira ngo ngo ni car free day oya car free day ntabwo ihagije toza abantu kubaho ubuzima bwa siporo mu buzima bwabo bwa buri munsi toza umuntu yuko ashobora kuva mu kazi kamwe ko kujya mu biro agakora kandi kazi gukora kandi kazi niba umuntu yirirwa kuri computer akajya gucuruza muri butike ni siporo uzi umuntu muri butike wunama akajya kurebera umuntu icyo akeneye akurira etajeri iriya ni siporo siporo ntabwo ari ukuvuga gusa ngo umuntu yirukanse siporo kunanura ibice bitandukanye by'umubiri bishobora gukorwa mu buryo bwinshi rero ibyo nababwiraga muri ibyo bintu byazakemura iki kibazo mu gihe njye mbona implementation ishobora kuzagorana yo gushyira mu bikorwa aya masaha gutangira akazi saa tatu umusaruro niteze kuzagabanuka kandi mu bintu bya mbere dukeneye mu rwanda dukeneye gukora cyane kurenza n'uko twakoraga kandi umusaruro uzagabanuka ntabwo niteze ko tuzabona impinduka mu kwita ku miryango kubera ibi by'amasaha kubera imbogamizi nagiye mbabwira haruguru ibi byose ariko ni ibitekerezo byanjye bwite bishingiye ku ngingo nagiye mbabwira bishingiye kuri experience z'ibihugu bitandukanye nagiye mbibonamo ibyo nabashije kugeramo cyangwa se ibyo nabashije gukora nk'ubushakashatsi nkamenya imikorere n'imyitwarire y'abaturage babyo ariko kandi buriya nemera ko ngira ibitekerezo bizima niko njye mbyemera ariko ntibiba bivuze ko ufite ibinyuranye n'ibyanjye we adafite bizima buriya rimwe guteranyaho kabiri byaba gatatu ariko na gatatu guteranyaho zeru bikaba gatatu na gatanu gukuramo kabiri bikaba gatatu igisubizo gishobora kuba kimwe nyamara inzira twaciyemo kugira ngo kibe kimwe zo ari nyinshi nemera ko hari ufite ibitekerezo bitandukanye n'ibyanjye ariko byatanga umusaruro ariko nanjye nemera ko ibitekerezo ndi gutanga bishobora gushyirwa mu bikorwa bigatanga umusaruro nk'uko nzi ko ari henshi byagiye bishyirwa mu bikorwa bigatanga umusaruro kuba twese dushaka kugira ngo tuvuye i Kigali umwe agaca i Muhanga undi agaca i Musanze ntibivuze ko hari uwaciye inzira mbi twese twaciye inzira zishoboka bitewe n'iyo buri wese bimworoheye ariko twese turagenda tuza kugera i Rubavu bitewe n'aho buri wese yaciye rero icyo ntekereza ni uko ibitekerezo byanjye urancarenjinga ndabikunda cyane iyo umuntu amubwiye ngo hano nawe watekereje nabi nyuma nicyo kintu burya cyubaka abantu ibitekerezo kujya impaka kungurana ibitekerezo gucarenjingana ariko kandi n'ufite ukundi kuntu abyumva cyangwa se yumva byakosoka cyangwa byanozwa ashingiye ku bitekerezo byanjye nabaza kubitubwira muri komantere ariko kandi ndanisabira ko mu gihe iyi gahunda yagumaho wowe munyarwanda nkurikiye aka kanya uyitekerezeho utekereze icyo uzayibyaza niba usanzwe ukunda gukora ukaba uzi ko ntacyo byagutwaye ukaba uzi ko kuzinduka ntacyo bigutwaye mu by'ukuri zinduka niba ukora ku murenge ushinge kantine hafi y'umurenge ucuruza icyayi n'amandazi n'umugati saa mbiri na mirongo ine ukoremo itaburiya ugende ujye mu kazi ka leta nutaha nimugoroba n'ubu icyo cyayi n'amandazi babikenera cyane nimugoroba na mu gitondo nutaha nimugoroba uze kongera ujyeyo ariya amasaha mu gitondo yabyaza umusaruro niba ushobora kubona moto ufite kategori a yuka mu gitondo uzinduke saa kumi n'imwe ugende ukate moto urageza kugeza saa tatu umaze gukora ibihumbi icumi ujye mu kazi ukorere umushahara wibyaza umusaruro niba ukora mu ruganda
cyangwa se ahandi hantu ukoresha imbaraga byuka mu gitondo hari imirimo ikorwa hakoresha ikoranabuhanga ubwo internet hari uko kubyaza umusaruro internet social media niki byige cyangwa uzahamagara nkwigira ikintu ushobora kubikoresha ni uzi computer ufite smartphone ufite computer nkubwire ngo ushaka kubikoresha gutya mu gihe cy'amasaha abiri mbere yo gutangira akazi ukajya gukora mu ruganda winjije 5000 cyangwa 10 ibi bintu n'ubi byaza umusaruro uko uzajya ubona umwanya uhagije ukora ubusa mu buryo butandukanye ibi bintu bizakugiraho ingaruka mu bukungu no mu mibereho yawe hazaza ariko niba iyi gahunda igumyeho wowe ku giti cyawe menya uko yitwaramo wowe gufata uyu mwanya nk'umwanya n'ufata nk'umwanya kwita ku muryango koko nk'uko wabitubwira menya uko kwita ku muryango wawe kwa mbere kubaho ari ukutawutahanye umugati ugataha ufite amvirope umwana akubwira ngo papa unzaniye iki mama utahanye iki ntabwo kuba utashye saa munani cyangwa saa cyenda cyangwa ugiye ukazi utinze uri kumwe n'umwana ntibihagije kugira ngo umwana wumve ko wamwitayeho kwita ku muryango wawe ni ukuwitaho ukoresheje kuwushakira no kuwugenera ibyo ukeneye by'ibanze ku buryo umuryango wawe uba wihagije umwana akiga neza akarya neza akaba heza akambara neza ibyo nubasha kubikemura uzawita ku muryango wawe niba zakubishyaho kwita ku muryango wawe ari ukubana nawo gusa nabyo ni ngombwa kuganira n'abana kumenya ko bakozeho mu wake kumenya ibitekerezo byabo kumenya nabo bakaguha ibitekerezo kumenya imitekerereze yabo n'uko ikura kubigisha udukino ibyo byose ni byiza biranakwiriye ariko my friend ntuzigera wigisha umwana udukino ashonje ntabwo bishoboka ntabwo uzigera wigisha umwana uganiriza umwana umucira umugani ariko kubwira yuko akeneye amata ntabwo bishoboka ntabwo mwamuburaye ngo mwicare minisitari mugire mu musakuze cyangwa mucimigane kugira ngo abana ubafashe gukura mu bitekerezo oya ibyo biza umuntu yabonye iby'ingenzi byangombwa ntabwo nyirinzi yaba ari kubasohora aho mukodesha mutabasha kubonera aho muba mumbwire ngo uzabasha kuganiriza umwana nawe ubwawe utari udatuje na ka kazi kandi bakubwira kugakora ntushobora kubona umusaruro ndabwira cyane cyane umukoresha wa mbere tugira mu Rwanda ni leta niwe mukoresha ufite abakozi benshi wowe mukoresha leta menya ko umusaruro w'umukozi wa mbere uva mu kuba umukozi ameze neza iyo umukozi abashe kugira ibyo yigezaho abashe kwiteza imbere n'umusaruro mu kazi uriyongera ni nayo mpamvu wowe mukoresha mukuru leta ufite abakozi benshi ibigo byigenga mu Rwanda leta yari ifiteho imigabane byagendaga bihomba leta yakora imigabane ba privatiza babandi bakora nk'abikorera nyine kuko n'undi ari abikorera ari private sector umusaruro ukikuba kenshi ibyo muzabigenzura ibigo byabaye privatize byinshi nta gihomba nk'uko cyahombaga mbere hari imigabane ya leta leta nticuruza ngira ngo niyo mpamvu hagiyeho ya minisiteri igamije gukura leta mu bucuruzi uburyo leta yagenda iva mu bucuruzi ariko ibyo byose bigomba gutekerezwa hakarebwa ngo ese ku kiwundi ibya leta bihomba bipfiraho hose umuntu yubashe kumenya imibereho ye imikorere y'uburyo biranizana umuntu abaye motivated mu buryo wamufashe erega nibyo navugaga byo ushaka kubona umuntu unibwira hakora amasaha make ariko akora menshi umuntu byuka saa kumi n'imwe akaza akagerayo saa tatu n'igice yarakererewe umuntu ntakora amasaha menshi kuko yabyutse saa kumi n'imwe ntiyaryamye hanyuma se umuntu niba ataha akaza kugera mu rugo saa tatu z'ijoro kubera transport ifite ikibazo uwo muntu ntakora amasaha menshi kubera ko amasaha y'akazi ayabara guhera igihe agiye abyutse agiye muri dushe yitegura kujya mu kazi kugeza igihe aza kugera mu rugo avuye ku kazi niba agiye muri dushe saa kumi n'ebyiri cyangwa saa kumi n'imwe akagera mu rugo saa tatu z'ijoro amasaha y'akazi abara ayo ngayo ni nayo mpamvu RSSB igiye kureba nk'umuntu wakoze nk'impanuka ari kujya mu kazi cyangwa ari bukavamo niyo barangije akazi saa kumi ugakora impanuka saa kumi n'ebyiri uri kuva mu kazi ifite aho ihuriye n'akazi kubera ko wavaga mu kazi ubwiteganyirize bw'umukozi icyo gihe buba bugomba kumurengera kubera ko ibyabaye byose byabaye ari muri processes y'akazi processes y'akazi ihera igihe utangiye gutekereza ukajyaho uri kwitegura ukajyaho kuza kugera igihe ugereye iwawe mu rugo ukavuyeho ndavuga mu gihe utaciye mu zindi gahunda zawe bwite
reka nsoreza ahangaha ibitekerezo byanjye ufite uburenganzira bwo kubinenga ufite n'uburenganzira bwo ku bicalenjinga no kubiha inyunganizi ku buryo wenda byaba biri mu murongo kurutaho ariko kandi rwose no kuvuga ko bifutamye n'uburenganzira bwawe ariko kandi nundi wumva ari cyo yabi nonosora kugira ngo birusheho gutanga umusaruro erega ntabwo ibitekerezo by'abayobozi ari byo bizigera byubaka u Rwanda abayobozi badufasha mu gushyira mu bikorwa bya bitekerezo ariko imitekerereze ya buri munyarwanda niwo musingi w'iterambere ry'igihugu cyose ntabwo igihugu gitekerezwa n'abayobozi gusa buri muturage ntabwo ministri urya inyanya zahinzwe mu gishanga ari uzatekereza ibyo zigomba guhingwa oya nigeze zahingirwa wowe muturage w'umuhinzi utekereza urunyanya aho rugomba guhingwa n'uko ruzahingwa ugategereza ukuntu uzorora inkwavu niwo utekereza igihugu ku rwego rwawe ibitekerezo bya buri munyarwanda ajye buri munyarwanda wese akagomba gutanga ibitekerezo kandi bifite agaciro twarushaho gutanga ibitekerezo byinshi uko biba byinshi niko turabandanamo byinshi byiza kurusha ibindi kandi uko turabandanamo byinshi byiza kurusha ibindi ni nako turabandanamo n'uburyo bwiza bwo kubishyira mu bikorwa tukarushaho kubona umusaruro urushaho guteza igihugu imbere reka nsoze ikiganiro mwese mbifuriza kugira ibihe byiza kunagerwa na gahunda zose murimo ndetse no kurushaho gutera imbere mu byo mukora byose bye bye nge nitwa Theogene Manirakiza ushobora kutwandikira kuri telefone ibiri hasi kuri buri kiganiro cyacu ushobora kutwandikira cyangwa kuduhamagara yaba SMS yaba WhatsApp yaba call isanzwe ukaduha ibitekerezo cyangwa se indi ngingo wifuza ko twasaganiraho mu biganiro byacu biri imbere ndashimira cyane abakunda ibiganiro byacu kandi wabona yuko hari icyo bishobora kumara mu kubaka umuryango nyarwanda ibihe byiza kuri mwese umva nta kiza nabonye aho gusangira n'abagusanga agasembuye kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka mu misango rero abasangwa n'abashyitsi basanganize jini ya Moab vodka ya Moab Moab Mirano Energy itera imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato ibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi nyarubuga mu kwenga gasembuye tukabigezweho na New Hope wari nayituzanira n'izindi produits zatunyize za Moab byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri TDMIR imbere yo kwanda magi no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda telefone ni 07/8/71/74 muri ubwiza bw'Emera Binaze Limited dufite products zifasha kongera ubushake n'amavangiye ngo kurangiza vuba kwikinisha amibe infection zitandukanye imitsi n'umuvuduko w'amaraso ndetse n'indwara zo mu nda wabareza kuri nimero iri kuri ekra yawe.